buri joro twiha amasezerano. Ushobora kuba wiha amasezerano y'uko uzajya uzinduka, ukiha amasezerano y'uko ugiye gutangira gukora ku nzozi zawe, ukiha amasezerano y'uko utazongera kwangiza igihe ujya mu bintu bitagufitiye umumaro, ukiha amasezerano y'uko ugiye guhindura ubuzima bwawe. Ariko iyo bukeye wowe ubwawe wigambanira kuruta uko Yuda yagambaniye Yesu cyangwa se yihakanye Yesu. Iyo bukeye wihakana inzozi zawe. Iyo hagiyemo ya reveil igomba kugukangura, urayireba, ikintu cy'ingenzi uhita ukora ni ukuyizimya. Kwa kudatesha umwanya wawe igihe cyangwa kwa kuta wasting time uhora wiyemeza, ahubwo ibyo ngibyo ukabikora nk'aho ari byo bintu wagenewe kubamo mu buzima bwawe. Ukongera ukangiza ahazaza hawe, ukongera ugatangira kwangiza ibyifuzo byawe. Irindi joro ryaza cyangwa se bwakongera kwira, ugatangira kumva uri kwishinja icyaha, ugatangira kongera kumva umutima wawe uri kugucira urubanza. Ariko ibyo byose byatangira kukuba ukongera kujya kwishyira muri wa mutuzo wo kuvuga ngo ibintu byabaye uko byagombaga kuba, wo kuvuga ngo uyu munsi nyine ubwo nuko wagombaga kugenda, ubwo iryo ni ryo geno ryanjye, uko nguko niko Imana yabihisemo. Ariko brother cyangwa sister, ndashaka untega amatwi. Ikinyoma cya mbere wumvishe mu buzima bwawe ntago ari ikinyoma wabwiwe na sosiyete, ntago ari ikinyoma wabeshywe n'umwanzi wawe, ntabwo ari ikinyoma wabeshywe n'inshuti yawe, ahubwo ikinyoma cya mbere wabwiwe mu buzima bwawe ni ikinyoma wowe wibeshye yuko ushaka iterambere. Ni ikinyoma wibeshye ku masezerano wihaye, ni ikinyoma wibeshye ku myanzuro wafashe mu buzima bwawe wananiwe gukurikiza. Abantu benshi bifuza kuba successful mu buzima, abantu benshi bifuza, hari ubuzima bashaka kugeraho, ariko imico yabo kuyihindura byarabananiye. Imico yabo niyo bahora bashyize imbere, niyo bahora basingiza. Abantu benshi bahora bavuga yuko bashaka kuva ku itabi, abanywi b'amasigarettes barabizi, ariko kuva ku itabi byaramunaniye. Abantu benshi bahora bibwira yuko bashaka guhagarika ubunebwe mu buzima bwabo, ariko byarabananiye. Abantu benshi bahora bafata imyanzuro ikakaye ku buzima bwabo, imyanzuro itari iyo kwibabarira, ariko kuyishyira mu bikorwa byarabananiye. Barabizi neza ko iyo myanzuro ikakaye bafashe mu buzima bwabo cyangwa se bahisemo gukurikiza nta kindi kintu yifuza usibye ibyiza mu buzima bwabo, ariko kujya kubikurikiza byarabananiye. Ibyo ngibyo nta kindi kintu bizigera bikuzanira mu buzima, mu gihe cyose wabuze discipline yo gukurikira inzozi zawe, mu gihe cyose uhora wandika intego ariko we ntuzikurikize. Ikintu kimwe cyonyine bikuzanira mu buzima ni ukwishidikanyaho. Kubera ko uzi ko wigambanira, kwishidikanyaho bihita biba ikintu cyoroshye mu buzima bwawe. Urekera kwizerera mu magambo uvuga, urekera kwizerera mu bintu, muri potential yawe, mu bushobozi ufite. Ubundi inzozi zawe zigatangira kuba nka entertainment, ugatangira kubona inzozi ufite ari nka comedy, ugatangira kuzibona nk'ibintu bidashoboka, ugatangira kumva bwa bushobozi bwawe wifite muri wowe ntacyo bumaze, utabikora nka runaka, utabikora nk'abari abandi biyizera kandi bagakurikiza plan y'uko bapanze ibintu byabo. Ibyo umuntu yakora ufite inyama n'amaraso nawe wabikora, ariko ikibazo ni kimwe: wewe waryohewe n'iyo comfort urimo, uhora ufite ubwoba bwo gutangira. Si n'ubwoba, uhora n'ubunebwe bwo gutangira cya kintu wowe utinya gukora. Icyo nshaka, ndagira ngo wifate ujye muri miruwari wirebe neza. Ni kangahe wiyemeje cyangwa wisezeranyije yuko ugiye gusoma ibitabo kugira ngo uzamure ubumenyi bwawe? Ni kangahe wicaye ukandika imishinga cyangwa se ukavuga ngo uyu mwaka nkukeneyemo impinduka, ngomba gukosora iki, ariko ibyo byose bikaba byarapfiriye mu nzira? Ni kangahe? Ibyo byose mu gupfa kwabyo, ijambo ni rimwe wibwiraga: ndumva ntari muri mood yo gusoma, ndumva ntari muri mood yo gukora gospel, ndumva ntari muri mood yo gukora ira business reka mbe, ndetse ndumva ntari muri mood yo gukomeza kwiruka ku nzozi zanjye, ndumva ntari muri mood yo kwiga ku bintu byamindurira ubuzima, ngomba kubikora ndi muri mood. Ariko brother cyangwa sister, wowe unteze amatwi, izo excuse uri kwiha cyangwa se uko kuntu uhora wibwira ayo magambo meza atuma wumva ko utari umunebwe, nibwo burozi bwa mbere wigaburiye. Abantu benshi babaye successful suko bari muri mood yo gukurikira zira nzozi zabo, suko babikoraga bibanejeje, suko bitigeze bibarya, suko bitigeze bibavuna, suko ari ibintu bari banyuzwe nabyo gukora, suko bumvaga badakeneye nabo kuryama ngo barelaxe nkawe. Oya, ariko discipline bari bafite, discipline yo kubyuka amajoro, discipline yo kwanga uburiri, discipline
yo kutita ku bantu bari kubakomera amashyi bababwira ngo dukora ibi just bo bagahitamo ibintu bikwiye aho gukurikira ibyo rubanda nyamwinshi bifuza. iriya disipurine yo gukomeza kuba royo kuri wowe, yo gukomeza kwizera ahazaza hawe, yo kudashaka kwangiza cyangwa se gukoresha igihe cyawe uko utabitekereje, abo ngabo nibo ubu ngubu uri kureba ukabona wifuza kwicara mu ntebe bicayemo. ariko wowe aka kanya ejo hawe wagiye uhangiza gake gakeya kubera ko uvuga ngo ejo ndumva ntari muri mode. muri iyi si ibintu byo kuvuga ngo icyiciro cyo hagati, ngo ndi hagati na hagati, ndakazuyazi ntibibaho. iyo utari umukire uba uri umukene. kimwe muri ibyo ngibyo nta kuvuga ngo mbayeho, oya, nta muntu ubayeho muri iyi si. kandi ubuzima bumeze nk'igare. ujya ubona umuntu utwaye igare, niba atwaye igare ahantu hatambitse, kugira ngo akomeze agende birasaba ngo akomeze anyonge. niba ejo warabyutse ukagira icyo ukora ku nzozi zawe, ariko umunsi ukurikiye ukabona nta kintu uri buzikore kubera ko utari muri mode, igare ryawe rirahagarara. kandi isi ntabwo ihagaze ku bwawe, ntabwo ihagaze kubera ko wowe unaniwe, ntabwo isi ihagaze kubera yuko wowe ngo uri kumva utari muri mode ngo iragutegereje. oya, isi ikomeza igendana n'abagenda. nta muntu n'umwe ukwitayeho, nta muntu n'umwe witaye ku nzozi waba ufite, nta kintu na kimwe iyi si yitayeho ku bwenge waba ufite, ku bitekerezo bizima waba ufite mu mutwe. iyi si yitaye ku bantu bagira icyo bakora. umuntu utekereza ikintu akagira icyo agikora. niba utekereza ikintu ukagira icyo ugikoraho, ni wowe uzajya ubona feedback, ni wowe uzajya ubona ibisubizo bivuye muri bya bindi. umuntu ufite igitekerezo gipfuye ariko akaba hari icyo yagikozeho, azamenya yuko igitekerezo afite ari amafuti, agira icyo agikosora, ukuruta ufite igitekerezo kizima ariko udashaka gushyira mu bikorwa. brother cyangwa sister, hatitawe ku bwenge waba ufite, igihe cyose utari kubukoresha cyangwa se utari kubushyira mu kintu bukwiye kujyamo muri iyi si, uri kwangiza igihe. nawe uzasaza utanejejwe n'ubuzima bwawe. nta muntu uzaza kuguhindurira ubuzima, nta kintu kizaba, nta manu izava mu ijuru, cyangwa se nta kintu. n'Imana irabivuga yuko atari Imana y'abanebwe. sinzi niba ari Bible yabivuze vuga ngo udakora nakarye, sinzi iryo jambo aho ryavuye, ariko iryo jambo rimaking sense mu matwi y'abantu benshi. nyine niba udakora ntukarye, niba udakora ntukwiye ibyiza, niba ntacyo ukora ku nzozi zawe ntago ukwiye kuzibona. ibyo ngibyo nta kindi bigusigira usibye guhora wifuza iby'abandi, usibye guhorana imishiha n'imijinya ngo abandi babaye successful, guhorana ijinyori. brother cyangwa sister, rekera kujya muri icyo cyiciro. ndifuza yuko uyu munsi wowe unteze amatwi urekera kwihereza ya comfort ukura muri emotion zawe ngo hari icyo nzahindura. rekera kugira utuntu tumwe na tumwe ugenda wisezeranya, ahubwo byuka ujye gukora bya bindi byose umaze igihe utekereza utigeze ukora. byuka ujye gukora cyane, byuka ujye gutraininga ubwo bwonko bwawe, byuka ujye gukontorora ya mico yawe yakunaniye. niba uzi ko ufite umuco wo gukunda inzoga cyane, utazi kuzikontorora ariko wowe utekereza ngo ngomba kuzikontorora, nibyo kuzireka bishobora kuba bidashoboka, ariko wakontorora izo unywa. nibyo wakontorora irari ryawe ukarekera kwiruka mu bagore. nibyo nawe mukobwa wakontorora amarangamutima yawe ukamenya ibintu bibereye ahazaza hawe. umuntu wese uri kwirukanka ku nzozi ze ntabwo ari uko abanezerewe, ntabwo ari uko abanyuzwe, ariko niba hari ikintu kiryoha ni ukubona small progress. buriya gutera intambwe biraryoha, si ngombwa ngo wiruke, wanagenda aho kugira ngo uhagarare. iyo comfort zone ndakwinginze yivemo, kuko nta kintu imaze usibye kwangiza ubuzima bwawe, nta kintu imaze usibye kugusiga nawe wumva yuko isi atari ahantu ku isi, atari ahantu waremewe kuba. abantu benshi twarigambaniye, abantu benshi twangije ubuzima bwacu, abantu benshi twabayeho ubuzima tutigeze duhitamo, ariko mu buryo tutazi, mu buryo bwo gukurikira amarangamutima yacu. kandi amarangamutima yacu nta kindi kintu dushishikariza kujyamo usibye ibintu bya comfort. ariko wowe n'ibitekerezo byawe, wowe nuko utekereza na mindset wishyizemo, ni wowe uzi ibikubereye. rekera guhitirwamo na societe icyo ugomba kuba cyo, rekera guhitirwamo n'isi cyangwa se n'ibintu bigukikije icyo ugomba kuba cyo. ahubwo kuva uyu munsi wowe unteze amatwi, kuva aka kanya wowe unteze amatwi,
ndifuza yuko aba ari wowe ushushanya ejo hawe wifuza, bari wowe ushushanya inkuru yawe y'ahazaza, bari wowe ushushanya umugabo cyangwa se umugore wifuza kuvamo. Ntumutekereze gusa, ahubwo nagenda uharanire kumuba. Ntumutekereze gusa ngo abe mu bwonko, ahubwo nagerageze kwapurika bimwe mu bikorwa byakaranze uwo muntu. Igikorwa cyawe ukoze uyu munsi niyo resulta yawe y'ejo hazaza. Ibyo wakoze muri uyu mwaka nibyo resulta z'umwaka utaha z'uko uzabaho. Niba uzi ko uyu mwaka wose ushize wicaye, amafaranga yose ukoreye ari ayo kujyana muri parties kugira ngo kwenjoyinga, ngo enjoyment, it's okay. Undi mwaka wo kubira ibyuya wo kongera guhiga utangiriye kuri zero ugiye kuza. Niba uyu mwaka uzi ko wakusanyije udufaranga wifuza gutangira business umwaka utaha, felicitation, kuko wowe umwaka utaha uzaba uri muri celebration. Ni wowe wo guhitamo intebe n'ebyiri, intebe y'abanebwe cyangwa se intebe y'aba hard worker. Ni wowe wo gutora intebe ugomba kwicaraho. Ndagushimiye wowe wabanye nanjye kuri Donwave. Make sure ko wakoze subscribe, dukomeze duterane imbaraga muri uru rugendo rw'ubuzima. Ciao ciao.